bityo rero nzabashe kubona ibyo bintu wasezeranije. Arakoze cyane Theogene Uwiringiyimana bita bose babireba muri iyo ndirimbo nziza cyane bazaruhira ubusa. Inshuti muduteze amatwi muriho mwumva radiyo Ishakwe ijwi rya Rwanda Freedom Movement ivugira Washington DC. Tukaba turi kuwa mbere tariki ya 9 Ukwakira mu mwaka w'ibihumbi 2017. Dufite saa 10 z'amanywa n'iminota 6 isaha ya Washington DC, saa 4 z'ijoro n'iminota 6 isaha ya Kigali, Brussels na Paris ndetse na Lausanne. Tukagira saa 3 z'ijoro n'iminota 6 isaha ya London na saa 5 z'ijoro n'iminota 6 isaha ya Helsinki muri Finland. Ikiganiro twabateguye n'umunsi twagihaye ino nyito Kayumba na Kagame bapfaniki. Kayumba na Kagame bapfaniki. Muri kino kiganiro mukaba muri kumwe nanjye Joseph Ngarambe. Ndabashuhuje inshuti za radio Ishakwe. Muri kumwe kandi n'umushyitsi mukuru, umushyitsi w'imena Dr. Theogene Rudasingwa, umwe mu bagize komite nkuru y'ishyaka Ishakwe Rwanda Freedom Movement, akaba naribereye president. Muvandimwe Theogene Rudasingwa, niba uriho nyumva nagira ngo ufate mikro suhuze inshuti za radio Ishakwe noneho tubone gutangira ikiganiro. Ese uranyumva Ngarambe? Ndakumva neza cyane. Mukomere wiriwe, kandi ngushimire ko nshyiriyeho akaririmbo nkunda cyane, ngira ngo urabizi ugomba kubona gakiriyeho. Nicyo nagashyiriyeho. Bazaruhira ubusa. N'ibikamyo n'iki cyose nk'uko tuza kubireba. Yego. Ndagushuje nabi wawe kandi nsuje abakunzi ba radio, abaduteze amatwi bose, kandi tubifuriza ko bari bukurikirana ikiganiro neza. Murakoze. Ndagushimiye rero muvandimwe Theogene. Iyo ndirimbo kuko nayishyizeho ngutekereza ikindi cyo uri bwumva ikiganiro cyacu no munsi araza no kumva impamvu yazayo, kimwe n'ibindi biganiro twagiye dukora, ariko by'umwihariko ikiganiro cy'uyu munsi nacyo kijyanye n'iyo ndirimbo. Kayumba rero na Kagame bapfaniki, turi bubirebe duhereye ku twese tuzi Kayumba tuzi na Kagame, ariko muvandimwe Theogene ntawe ubazi nk'uko bazi, abantu babazi nk'uko bazi mu by'ukuri ni bakeya. Mu ncamake y'ikiganiro cyacu ko twagishyize ni bake cyane kuko bizi birebire birebire. Mu ncamake y'ikiganiro cyacu umuntu ashobora gusanga ku mbuga twanditse tuti Dr. Theogene Rudasingwa yakoranye na Paul Kagame batandukana mu mwaka w'ibihumbi 2005. Dr. Theogene Rudasingwa uwo yaje no gukorana na Kayumba Nyamwasa batandukana mu mwaka w'ibihumbi 2016 no kuguma kushize. Aho mwakoranye benshi barahaza, ariko nibiba ngombwa turaza kubisubiramo ko RNC twashinganye, ntekeza ko benshi bari batwumva babizi. Iryo tandukana rero ryatewe n'ibihe bintu by'ingenzi, ni ikibazo turi bwibaze, ariko birumvikana tugishakira n'ibisubizo, cyane cyane ari we bitanze muvandimwe Theogene. Kagame na Kayumba ni iki kintu kibahuje, cyangwa ni ibihe bintu bahuriyeho mu by'ukuri? Nabyo ibyo bisubizo ubazi cyane niwo uri bubihe abakunzi ba radio Ishakwe. Niki wenda baba batandukaniyeho? Nabyo burya bafite ibibahurijeho, ibyo bahurijeho ntibabuze n'akantu kamwe byibuze cyangwa tubiri tubatandukanya. Aho nawe turi bukwizere rwose, nta n'umushyitsi w'imena twagira ubazi neza nk'uko bazi. Yego tukomeze. Ibisubizo rero byose biraza kuba muri kino kiganiro, ariko rero mbere ya byose kino kiganiro nagira ngo mbwire abakunzi ba radio yacu yuko turi bugikore mu byica umuntu yavuga bibiri by'ingenzi, n'icya gatatu gisa n'umusozo. Icyiciro cya mbere tugiye kumvira hamwe, ngiye kubasomera nako ibaruwa wandikiye Perezida Kagame. Yari perezida icyo gihe, yari yarashimuse ubutegetsi abushimuse nyine mugenzi we bakoranye uriya Pastor Bizimungu mu bihumbi 2000, bityo mu mwaka w'ibihumbi 2005 umusezeraho yari perezida bimazeho rwose n'igihe ahubwo abaye ubukombe. Iyi baruwa rero ni ibaruwa ikomeye cyane, iri mu Cyongereza cyiza cyane, twagerageje gushyira mu Kinyarwanda uko dushoboye. Ibyo ari byose twabikoze ku buryo abumva Ikinyarwanda babashe kuyumva.
iyi baruwa isezera kuri Kagame niyo turi buhereho, bityo umuntu yumve ukuntu wamusezeyeho. Ibaruwa ubwayo yivugira, ariko wowe wayanditse cyane cyane uyandika no mu cyongereza cyiza, uri bubashe gusobanura wenda ibyo ntabashe wenda kuvuga neza mu magambo y'ikinyarwanda. Ikindi ni uko ibintu byari bimeze birenze nyine birumvikana ibyanditse muri iyo baruwa. Igice cya kabiri rero, nyuma yo gusoma iyo baruwa, turi burebe hamwe noneho itandukana na Kayumba Nyamwasa, duhereye kuri cya kiganiro gikomeye cyane nako yampuruza wagejeje ku bashinze ihuriro, nanjye ubwanjye nari ndimo, na Musonera ubundi yari mu rugendo, ariko nitugira amahirwe nawe ari buze kuza mu kiganiro, nawe yari ahari icyo gihe. Nibagiye no kuvuga ko nawe ashobora kuza mu kiganiro. Icyo gihe twari duhari nk'abashinze ihuriro nyarwanda RNC. Uraza utubwira ukuntu ibintu bimeze by'umwihariko uravuga uti ibintu birakomeye, uti ibintu ni bine, tugahitamo muri ibyo bine cyangwa se ubundi biradogereye. Nagira ngo ntavuge ibyo wavuze icyo gihe, abaza kutwumva nyine baze kubyiyumvira, harimo ijwi ryawe, harimo ukuntu wabivuze, kandi uranahibereye birumvikana, uri bubisobanure. Nanjye kandi wari uhari icyo gihe, ndi bugufashe. Igice cya gatatu rero, icyo navuze ko cyaba nk'umusozo, ni ahantu nyine abantu bari bwumve umusogongero w'amajwi, ariko byangoye gatoya aho ngaho wenda ntibayumve, turi busobanure kuko tuzabibagezaho rwose mu biganiro bitaha. Ni ahantu bariho baguhiga mu mwaka wa 2015, hagati yari y'amezi y'umuki kugeza mu kwezi kwa 11 muri 2015. Mu gihe rero hari intambara ikomeye cyane imbere, nk'uko iryo jambo ryawe ribigaragaza. Tumaze iminsi dushyiraho ibipande byaryo. Intambara ikomeye cyane mu ihuriro nyarwanda, ishojwe na bamwe mu barishinze ku nyungu zitumvikana bamwe, ariko inashojwe n'aboherejwe na DMI bari imbere, bakabasha gukorompa to corrupt bamwe mu bashinze ihuriro ku buryo nyine baryisenyera uroye. Iyo ntambara yari ihari imbere, umerewe nabi cyane rwose, umerewe nabi, ariko unahigwa hanze ngo bakwice. Munyuza guhiga twarabyumvise amajwi. Uyu munsi nishobora wenda gushyiraho gatoya amajwi ndayashyiraho y'akandi gapanda abantu benshi batazi, ariko nitutabasha no kugashyiraho turi bunabiganireho, nanjye ubwanjye nabyiyumviye, turi buganireho gatoya, noneho mu kiganiro gitaha tuzabigeza ku bakunzi ba radiyo ishakwe. Reka rero noneho dutangire cya gice cya mbere, dutangira kuri iyo baruwa ikomeye cyane. Ntekereza ko tutazanayivuga umunsi umwe gusa, kuko uraza wenda kuyivuga mu magambo makeya, ariko rero ni ibaruwa iremereye, ni ibaruwa ntekereza ko tuzajya tugarukaho mu rwego rwo gusubiza amaso inyuma, tukareba ukuntu u Rwanda rwagiye ruzamuka mu gitugu, n'ukuntu abanyarwanda bateye, ni ukuvuga abantu ba elite bateye mu by'ukuri, aho batangira ibintu bagatangira ibintu bari kumwe rwose, bakorera igihugu, bose babisezeranye gukora igihugu, ariko nyuma hakaza ibindi bintu bituma hashobora no kuvamo inzangano n'urupfu nk'uko nyine nako rwuzuyemo aha ngaha. Ndetse nanavuga yuko n'abo bagenzi bacu twakoranye habayeho Imana, haba naho ko twese turi mu buhunzi tunahigwa, ariko ntekereza ko bamwe uwabaha n'intwaro, dore ko ngo bashaka no gukora igisirikare ntawe batagisha inama, batanabisezeranye n'ababa barashinganye ihuriro. Ntekereza ko banakibonye rwose, ikintu cya mbere baheraho ari ugukora amabi nk'ayo yagiye aranga nyine FPRDMI. Ibaruwa rero yawe ku itariki ya 4 Mata, itariki ya 4 z'ukwa 4 umwaka wa 2017, iratangiriye igira iti: Kigali, tariki ya 4 Mata umwaka wa 2005. Uti kuri nyakubahwa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda, Village Urugwiro, agasanduku k'iposita 15 nimero 15, Kigali, Rwanda. Batangira igira uti: nyakubahwa, mu myaka igera kuri 14 mu gihe igihugu cyacu cyari mu mayira abiri ashobora kucyoreka, nafashe icyemezo ntazuyaje kandi ku bushake bwanjye
cyo kujya kwifatanya n'urubyiruko rw'igitsina gore n'igitsina gabo rwari rwiyemeje guhebera ubuzima bwarwo igikorwa cyo kubaka u Rwanda rushyashya. Icyo twaharaniraga cyari gifite ishingiro, cyari gifite uburemere ku buryo twari twiteguye rwose gutanga ubuzima bwacu. Ibyo bikaba byarabaye mu bihe imbere hacu, our future, notre futur, mbishyire mu gifaransa kumva nyine mu gifaransa. Mu bihe imbere hacu hatatangaga icyizere, ibitarabujije kwizera intsinzi muri ibyo bihe bikomeye. Urakomeza muri iyo baruwa ugira uti kurema bushya igihugu byatwaye ikiguzi gihanitse ku ntwari zacu twapfushije no ku bakunzi b'igihugu bari bagihumeka, no kuri miliyoni irenga y'inzirakarengane zatikiye mu minsi ya nyuma y'ingoma mbi. Uti ku bushake bw'Imana n'ubwitange bw'abo ngabo, bitari gusa kubw'ubushake n'ubushishozi byacu, twabashije kubaho kugira ngo dukorere igihugu cyacu cyari mu mage. Komora no kubaka igihugu, ibintu bikunda gukoresha cyane bya healing. Komora no kubaka igihugu ni umukoro utagira iherezo kandi uteye ishema. Ni igikorwa buri generation, naho nabo ziri ijambo ry'inyarwanda, ni igikorwa buri generation ibihamagariwe kuzatangaho umuganda. Nk'uko bivugwa, buri generation igomba kwiga ibyagezweho, ikongeraho ibyayo biri mu nshingano zayo. Turizera ko umunsi umwe, niko iyo baruwa yawe wandikiye Kagame ivuga, turizera ko umunsi umwe amateka azatugirira ubuntu mu kutureba akadushyira ku rutonde rw'abubatsi b'igihugu. Ibaruwa irakomeza utinya kubaho, ndifuza gufata akanya ko kubashimira kuba mwarampaye amahirwe yo gukorera kino gihugu. Byambereye icyubahiro n'ikuzo gukorana namwe mu mirimo inyuranye, kandi akazi katoroshye ariko gatyaza ubwenge. Buri gitondo nazindukaga ntekereza u Rwanda n'abanyarwanda, ntekereza ukuntu nakora neza ngo mbafashe nyakubahwa gutunganya ibyo mwasezeraniye abanyagihugu. Ibaruwa yawe yo kuri iyo tariki nyisubiremo, kuri iyo tariki yo kwa kane, kuri iyo tariki ya 4 Mata ukwezi kwa 4 2015 irakomeza igira iti isezerano ryanjye ry'ubuzima bwose nuko kino gihugu kitagira amakuba binturutseho. Inshingano niyemeje, my commitment cyangwa se mon engagement mu gifaransa, ni ugukora. Inshingano niyemeje yo gukorera abanyarwanda iracyari yose, kandi bizabaho kugeza ku munota wa nyuma w'ubuzima bwanjye. Irakomeza ibaruwa igira iti bwana perezida, Mr. President, niko wandika mu ibaruwa, bwana perezida, sishidikanya ko ku buryo ubu n'ubu hari ibintu wari untegerejeho ntabashije gukora. Nagira ngo rwose ngusabe imbabazi ku kintu icyo ari cyo cyose naba narakubabajeho ntabishaka. Ariko rero ibyo bintu niba byaranabayeho, nifuzaga ko bitazana igihu ku bintu byiza twabashije gukorana mu gihe kirekire twamaranye. Urakomeza ugira uti kwibeshya ni ibintu bibaho ku muntu wese wavutse akabaho, kuva isi yaremwa yemwe no kugeza ku iherezo ryayo. Uti hari ukuntu ariko muri marathon, nabirekeye mu cyongereza kuko ntari ijambo ry'ikinyarwanda abonye, ariko hari ukuntu muri marathon nuko muvuga hari mu cyongereza, muri marathon mu gifaransa. Uti ariko hari ukuntu muri marathon y'iyi myaka 14 tumaze byagiye biba ngombwa ko twiga turiho twiruka iyo marathon. Byabaye ngombwa ko twiga turiho tuyiruka iyo marathon, tukiga ibidushoboza guhangana n'ibibazo bya buri munsi, kugira ngo tubashe kubaho survival no kugira ngo tube inyaryenge mu bya politiki. Ibyo byose twagiye tubikora turi ku nkeke, turi under fire, niko bivuga mu cyongereza, turi sous le feu mu gifaransa. Uti gusa rero muri iyo baruwa yawe
rimwe na rimwe nubwo umuntu yabyitwararikate amakosa arakorwa. Urakomeza ugira uti nyakubahwa, ubu ndi mu mayira abiri muri kino gihe ngomba kurema bushya ibigize umusanzu ngomba guha u Rwanda n'isi. Aho uravuga content na muri forume na content, nabuze ikinyarwanda cyabyo, mbivuze uko. Utumuhamagaro mushya nkunze umuhamagaro mushya kandi nkunze mperutse kuvumbura ni ugukorera Imana, gukomeza inzira y'ubumenyi kaminuza, no kugira uruhare mu kuvuganira abatuye isi mu bintu binyuranye birebana n'amahoro n'uburumbuke. Urakomeza ugira uti nanone rero, wandikira perezida nyine, nanone rero nk'uko nabigenze cya gihe natangiye mvuga no kuvuga mutangira urugamba. Uti nanone rero nk'uko nabigenze cya gihe natangiye mvuga, ibyo nibyo ngewe ubwanjye ku mpamvu zanjye nahisemo gukora kuva umunsi wa none. Uti hagati aho ndifuza no kuzitaho birushijeho umuryango wanjye ukiri mushya, ukiri my young family niko bivuga mu cyongereza. Uti ndifuza rwose no kubonera akanya birushijeho umuryango wanjye ukiri mushya, ukiri muto. Uti kubera izo mpamvu haba ubu cyangwa se mu bihe bizaza, sinifuza kuba nashingwa umurimo uwo ari wo wose mu bya politike cyangwa muri guverinoma. Uti byongeyeho kandi ndabasaba nyakubahwa kunkuraho inshingano za gisirikare nka majoru mu ngabo z'u Rwanda. Uti nta kuntu nari kubasaba ikintu kitari mu byo mufitiye ubushobozi bwo kuma. Uti nta n'ukuntu nari kubasaba ibirenze ibyo abanyagihugu cy'u Rwanda bafitiye uburenganzira. Uti kwiberaho nk'umunyagihugu cy'u Rwanda usanzwe nicyo kintu mbisabiye nicishije bugufi, nkaba ntegereje n'icyizere ko muzampa nyakubahwa igisubizo kinyemerera. Urangiza uvuga uti mbifurije mwebwe n'umuryango wanyu ibyiza byose mu bihe biri imbere. Uti Imana ishobora byose ibahundagazeho imigisha, Dr Theogene Rudasingwa. Muvandimwe Theogene rero ngiba ari bikomeye cyane wadukundiye kuri radio Ishakwe gusangiza abakunzi bayo ibareho ku itariki za 4 z'ukwa 4 umwaka wa 2005. Ijambo ni ryawe, ni wowe yanditse, nagerageze kuyisemura uko nshoboye, aho ntabivuze neza nagira ngo ube wabyivugira. Ndagushimiye, fata mikoro. Murakoze cyane Joseph, uranyumva? Ndakumva neza cyane. Mbanze ngushimire kuko no mu kinyarwanda cyanjye gikeya, ariko ubwo nari meze nk'umwarimu ntegereje kumva ko wayisemuye neza, ngwaye 100%. Urakoze cyane, ndashimye. Yosefu, mu buzima bw'umuntu hari amagambo umuntu avuga nyuma y'igihe. Urabona ubu ngubu nyine hasishize hafi imyaka, twavuga imyaka 12. Ubu ngubu yego ni 12. Ni 12. Iyo ni amateka maremare y'iyo baruwa, ntabwo turi bure nayirangiza uyu munsi. Turaha abantu umusogongero kuko hariho ibintu byinshi byo nageragezaga kuvuga wenda umuntu atashobora gusobanura amagambo arambuye uyu munsi, ariko iyo baruwa hamwe n'iriya disikuru yo nabagejejeho muri rya joro nyine ngira ngo dukomeje kuganiraho, turi buvuge no mu gice cya kabiri, nsubiza amaso inyuma nkabona ko ayo magambo ariyo magambo akomeye cyane yavuye mu kanwa kanjye, yavuye mu kuboko kwanjye mu buzima bwanjye bwose. Nifuza ko hari n'ibintu wenda abantu baza umuntu yazibuka byo nakoze, yibutse urwo rwandiko akibuka iriya disikuru nabagejejeho, kuri jyewe byaba bihagije. Uru rwandiko rero narwanditse mu bihe binkomereye cyane jyewe n'umuryango wanjye, niyo mpamvu navuga ko tuzashaka igihe kugira ngo wenda umuntu
aba ari nacyo tuvuga gusa kugira ngo mbatekerereze ibyo bihe ukuntu byari biteye. Ariko mu magambo make icyo gihe nakwibutsa yuko ubwo iyo tariki enye y'ukwa kane muri 2005 ubwo Kagame yari yaramfungiye i Kanombe. Kagame yari yaranshishije muri za nkiko ze za zindi nyine za gisirikare, andega ko namusuzuguye ibyo bita insubordination, sinzi uko mucyita mu gifaransa. Insubordination ukwigomeka, ukwigira icyigenge. Yes. bakongeraho n'ibya ruswa, njya muri urwo rukiko rwa gisirikare. Ibyo byaha byose bangira umwere, nari umwere, ntabwo ariho bangiza umwere, ariko ibyo byaha byose ubwo yarabishatse nyine yashatse kukumvisha. Ibyo byo ubwo naho birangiye mu kwezi basomeye urubanza mu kwezi kwa gatatu, ngira ngo itariki 18. Nyuma y'icyo gihe naje no guhura hagati aho ngaho, kuva ibyo byose byatangira mu mwaka wa 2004 n'icyo gihe cyo muri 2005 nahuye na Kagame inshuro ebyiri, no muri izo manza yanshyiragamo. Ariko nyuma yo gusoma urubanza baje kumbuza no kugira aho njya. Nari meze mbese nk'ufungiye mu rugo, ngerageza kabiri gusohoka mu gihugu, bakampagarikira ku ndege, sinshobore kugenda, bakambwira ngo ninsaba uruhushya Kagame, namutumaho akavuga ati ntabwo ibyo ngibyo byeho bindeba. Urwo rwandiko narwanditse mu by'ukuri nshaka kugira ngo mbwire Kagame ikintu kimwe gusa. Nubwo ubibona Joseph n'urwandiko rwanditse rurimo diplomasi nyinshi, nubwo nari umuntu numvaga mfite umubaro ukomeye cyane n'umujinya cyane cyane urimo kwibaza uti iyo biri mu bihe nk'ibyo ngibyo hari igihe wibagirwaho yuko hari n'abagiye ku rugamba bakarugwaho. Ariko ubwo naribazaga nti kweri umuntu yagiye ku rugamba akora ibintu byose kugira ngo azasuzugurwe kugeza muri aka kageni. Niko natekerezaga kuri icyo gihe, ariko natekereza ko mfite umugore, mfite abana, atari igihe gusa ngomba gutekereza uburyo uwo mugore n'abana bagomba kuzasohoka mbere y'uko nsohoka. Kandi ubwo nari naragiye muri Amerika mu ntangiriro za 2004, nkagenda nagerayo bakampamagara ngo ninze mu manza, ngo hari icyo bashaka kumbaza, naza bakamfunga, naza bakanshyira muri izo manza. Urumva rero byari ibihe bikomeye cyane, ariko bisaba yuko umuntu asubiza umutima mu nda, mbese akavuga ati reka bya bindi mu cyongereza bavuga ngo take a deep breath, mbese nko gucisha make cyane, kuko ubuzi ngo niba uhanganye na Kagame ni urupfu cyangwa se ubuzima. Urwandiko rero iyo ngiyo niyo context narwandikiyemo Joseph, ariko nshaka kubwira Kagame ikintu kimwe gusa, no muri uko kumwubaha, no muri uko gucisha make, no kumubwira yuko ntagishaka gukorera FPR, ntagishaka gukorera igisirikare, ntagishaka gukorera leta ye. Ikintu nashaka kumwereka nuko mu buzima bwanjye ntabwo ari we kamara, ntabwo ari we mwami wanjye, umwami wanjye ni Imana. Icyo ni icya mbere nashaka kumubwira. Ariko icya kabiri mubwira yuko nubwo afite power, afite ubushobozi bwo kunyica, ariko ntabwo afite power yo kumbuza kumubwira icyo ntekereza n'ibyo nshaka gukora. Nicyo ngicyo Joseph natangiraho nsobanura. Wenda niba hari ikindi wasobanuzaho. Ibyo byose wabikoze kandi uri i Kigali, kuko genda bizi wabikoze uri i Kigali. Ibyo nabyanditse ndi i Kigali. Ahubwo rero nkubwire ikintu cy'abantu, umugore wanjye twarabipfuye, kuko icyo gihe narwanditse hari ukuntu nabanje ndamubwira nti butwaye abana muri Uganda, ubwo ndimo gutekereza uko umuntu wenda yabigenza, ibyo byo guhunga n'iki.
noneho bimubwiye ntegereza ko agenda kuko urabizi umuntu wo mwashakanye iyo umwereka urwandiko nk'urwo ngurwo umubwira ko urwandikira Kagame yari kumbuza narabanje ndamwubura noneho muri iryo joro narangiye kurwandika mu gitondo naruhaye wahoze ari sekretari wanjye ngo arutware mu biro kwa Kagame aba ari bwo nandikira umugore wanjye mwohereza text message ndamubwira urwandiko ndanumwohereza kuri email biramurakaza cyane undi byarakaje ni abantu muvi ndimwe ni Gahima kuko yarambwiye ati ibintu wakoze ni ibintu rwose bitari ntabwo biri sensible ati kuba wandikira Kagame urwandiko nk'urwo ngurwo uzi implications za ataratuma na mushiki wanjye aba ari kwambwira ariko hari ibihe byugeramo Yosefu ukagomba kwikorera uwo musaraba wenyine atari n'abana atari n'umugore atari n'abo muvi ndimwe ukagomba kwikorera wenyine nubwo rero narebaga risk ariko byaranshimishije cyane kuba namwandikiye urwo rwandiko kandi nkarumwandikira nkiri i Kigali ngo atazavuga ngo natinyutse kumwandikira ibintu nk'ibyo ngibyo ndi mu mahanga nashatse kurumwandikira nkiri i Kigali. Akabazo nakubaza kugira ngo kuko tuzabigarukaho ni ikintu gikomeye cyane kuko hari byinshi ugomba benshi bagutegerejeho nanjye ngutegerejeho ibibazo byinshi nakubaza ariko kamwe gusa wenda mu tubazo nka 2-3 nagombye kukubaza icyo gihe wamaze kubimwandikira hari kuri iyo tariki ya 4 z'ukwa 4 2005 wamaze igihe kingana iki utarasohoka uwo yabifasha ate hari icyo yagutumyeho cyerekana ko yari akurakariye byagenze gute nta urakoze ni detaye ndetse ikomeye kuko narumwandiki icyo gihe ndibuka neza ko itariki 10 niba nibuka neza z'ukwa 4 muri uyu mwaka yari afite urugendo muri Amerika narumwandiki itariki 4 ibyo byose rero byo kujya ku kibuga bakangarura inshuro ebyiri nzagenda mbabwira detaye zabyo n'abantu mbese bari babirimo b'inshuti duhuriyeho nari mpuriyeho na Kagame cyane cyane ko izo nshuti ari nanjye wari warazimenye mbere y'uko anazimenye babigizemo uruhare ariko urumva byabaye mu kwezi kwa 4 ariko nasohotse mu gihugu itariki ngira ngo 19 z'ukwa 4 hashize ibyumweru bibiri z'ukwa gatanu hashize ukwezi n'ibyumweru bibiri. Yes ntabwo rero yigeze asubiza icyo gihe hashize ukwezi n'ibyumweru bibiri nibyo ukwezi n'ibyumweru bibiri. Yes hari hashize ukwezi ntabwo yigeze ansubiza urumva nyine nkahora ntegereze ariko igisubizo nakimenye kabiri ari uko ngerageje gusohoka mu gihugu kandi atarigeze ambwira kuko urumva urubanza rwari rwaraciwe nta kintu cyambuzaga gusohoka ariko nabigerageje kabiri byanga ubwa mbere bavuga ngo babahungu bakora kuri airport bambwira ngo nimbanze ngo nsabe uruhushya nyakubahwa perezida w'igihugu noneho mpamagara umudamu witwa Patricia abantu baba mu Rwanda baramuzi sinzi niba agifite n'ako kazi ariko Patricia yari afite ubushobozi burenze n'ubwa prime minister kuko niwe wari kuri urwo rupango niwe wari kuri gate twese niwe twanyuragamo ndamubwira inti bambujije gusohoka inti kandi nari navuganye na perezida mubwira ko nshaka gusubira ubwo nari natangiye akazi ko kwigisha hariya muri University ya California mu kanya araceceka mu kanya gatoya arongera arampamagara wiri wa wundi ushinzwe security ushinzwe umutekano yego arampamagara arambwira ngo perezida aravuze ngo ibyo byo gusohoka ngo ntabyo mwigeze muvugana ngo kandi ntabwo ari umucamanza kandi si n'umushinjacyaha ngo ntabwo ari judge cyangwa se ngo prosecutor nta n'ikindi namusubuje ndaceceka
mfata pasipoti yanjye n'imigugu ndongera nsubira mu rugo. Ubwa kabiri nabwo ubwo ari muri urwo rugendo muri Amerika, nibwo ubwo Gahima nawe yari yarahunze agerageza gushakisha abo bantu b'inshuti bo twari tuziranyeho na Kagame, kubabwira. Baje kumbwira nyuma ko bamubajije akavuga ngo ntabwo ngo ibyanjye bizi, ngo ntabwo yari azi ko nkiri no mu gihugu. Ariko noneho muri urwo ruzinduko rwe yari arimo nk'ukuntu arimbuza yari muri Amerika nyuma y'itariki 10 z'ukwezi kwa kane, kwa gatanu, kwa kane, yenako kwa kane, kwa kane nibwo yes, oya ubwo byari mu kwa gatanu, ngira ngo byari byarageze mu kwa gatanu. Mu kwa gatanu nibwo nagerageje gusohoka bwa kabiri biranga, kandi ko Gahima ariwe wagerageje kuvugana n'abo bantu bo tuziranyeho. Noneho nicaye aho ngaho, turi aho ngaho nyine no mu nzu, ibintu byose byo twari dufite twari twarabihaye abantu. Numva Patricia yarampamagaye arambwira ngo Kagame ngo arashaka kuvugana nanjye. Ndicara ndategereza, arahamagara mu kanya nk'iminota 30. Ati bite Theogene, ndaho, aturi hehe? Ndi i Kigali. Ati kwa kundi nyine abantu nk'abo ngabo bigiranye n'iyinshi. Ati byagenze bite? Ndamusobanurira ko nagerageje no gusohoka bakanga, bikanga, kandi mubwira n'ibyo yantumyeho wiri. Aravuga ngo abo bose ni fools, ni muvuga harya fools mu Kinyarwanda n'abasazi cyangwa ni abasazi. Yego. Ariko nyine ambwira amagambo mabi cyane cyane yo kubwira Gahima, nko kuvuga ko nkaho Gahima nyine yagiye kumurega kuri abo bantu b'inshuti twari duhuriyeho, avuga ko mbese Gahima ari cyenyeje or something like that. Ndamwihura ndamwumva, ariko agiye kurangira aravuga ati uracyashaka kugenda? Ni rwose ndabyifuza nyakubahwa, ndabyifuza kugenda rwose. Ati ntiwategereza kuwa gatanu ngo nzabanze nze? Ndabitekereza ndavuga nti Kagame umunsi yageze aha ngaha azakubitana n'umugore we, akubitane na Vandahiro, akubitane na ba Jack Nziza, akubitane n'abandi, bamubwire ko abana bari barageze i Kampala. Atangire atekereza ati uyu muntu agiye atazagaruka. Ndavuga ni rwose niba nta kibazo biguteye nyakubahwa, wandeka nkagenda. Atuzagende nta kibazo. Yego. Ba bantu nageze ku kibuga i Kanombe, ba bantu bajyaga bampagarika kuntuza ko ndamubwiye ni se ntabwo bazambuza gucaho. Atoye ati humura nta kibazo bazagutwara. Nageze ku kibuga i Kanombe, bantegereje kwikorera agasanduku ko nari mfite, nta n'ibintu nari mfite n'iki. Ndabwiye ntimurekera aho ngaho, banteye n'umujinya n'iseseme. Ndabwiye nimugende, ibi bintu byanjye ndabyikorera. Nuko nguko niko navuye i Kigali itariki 19 z'ukwezi kwa gatanu. Ngera i Kampala kwa gatanu, ngera i Kampala itariki 21. Ndahaguruka n'abana n'umugore. N'abana ntibari bazi iyo tujya, twageze hejuru nziki ntibwo turagiye. Ndababwiye nti turagana muri Amerika. Nguko uko navuye i Rwanda, nguko uko nageze aha ngaha muri Amerika itariki 22 z'ukwa kane. Yego. Amatariki nako nayavanze, ariko nta kibazo turabyumva. Ni mu kwa gatanu, oya nageze ino mu itariki 22 z'ukwa kane. Okay. Wabivanze gatoya ko ntacyo bitwaye. Yego. Ibaruwa yanditse ku itariki ya 4 z'ukwa kane, ku itariki nyuma y'ibyumweru bitatu wari ugeze muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Byarabanje kukugora. Aha rero tuzanabigarukaho rwose. Sore nzayigarukaho, nyibwire n'abantu n'amazina, kuko ni ngombwa kugira ngo mbabwire n'abo bantu n'uruhare ubu ngubu bafite muri iyo leta, nubwo ari abanyamahanga.
bumve n'uruhare bafite kandi ari abanyamahanga, kuko nyuma naje kumenya, kuko abo bantu nagiye ngeze ino nibo bambwiye story yose, ko no kugira ngo ampamagare ni nk'aho aribo babimutegetse. Yego. Tekereza kuba umuntu mwabanye ku rugamba, umuntu mwagiye muri ku rugamba rumwe, w'umunyarwanda mugenzi wawe, kuba wamuhemukira ariko wenda ukaba wabivaho kubera ko hari undi munyamahanga wakubwiye ngo nyamuneka uwo muntu uramuziza iki. Ariko ibyo byose ntabwo ari we, kuri jyewe mvuga ko ari ububasha bw'Imana, ntabwo ari ububasha bw'abantu. N'ububasha bw'Imana. Hagati aho ngaho hari ikindi kintu uvuga muri iyo baruwa yawe, uravuga uti ndasezeye ndagiye. Ikindi cyo nuko wari ukiyibereye, hari naho uvuga uti twakoranye neza muri rusange, twakoze bitugoye mu bihe bitoroshye, ariko twabashe gukora nubwo wenda harimo ibyo naba narakoze utishimiye, ndagusaba imbabazi. Hagati aho ngaho tugiye kugera ku ha kabiri tuvuga gukorana na Kayumba Nyamwasa, kuko icyo gihe mu by'ukuri umukuru nyine yari nyakubahwa, umukuru wanyu mwese yari Kagame, icyo gihe niwe mwakoranye. Bwa kabiri rero tugiye kugera ku kiganiro nako ku ngingo ya kabiri y'ukuntu twashinze RNC ugakorana na Kayumba Nyamwasa. Ntabwo Kayumba Nyamwasa yari patro wawe nk'uko Kagame yari patro wawe, aho byumvikane, kuko ni wowe ahubwo wari patro we, uretse ko byabaye ibindi nyine mu byerekeye kurema twa duco. Ubundi ni wowe wari patro aho ngaho, kabone nubwo mu mikorere ibyo wahuye nabyo wahuye n'iyo mico mibi nako n'izo ngeso mbi zo gufata umuntu buri wese akaba afite uduco tumuragiye twabicanye n'abandi bantu bashobora kumugirira nabi, bityo rero ugasanga ubwo bwisanzure ntabwo hari, ugasanga mbese n'agaciro k'ubuzima bw'umuntu kari hasi cyane, kuko uwo muntu abasa n'uwishyize mu mwanya w'Imana, ashobora kuba yakwambura ubuzima ataguhaye. Niba rero unkundiye, niba wumva wenda tutaba tuvuye kuri icyo gice cya mbere, ni ukuvuga imikoranire yawe na Kagame n'ukuntu mwasezeranyeho, yego warafunzwe, yego wagiye muri urwo rubanza bagushinja ibinyoma ariko bageza bakugira umwere, ariko uko biri kose uravuga uti ibyo bihe ni ibihe yego bibabaje, nabyo twari tubabaye tunaniwe tuvuye ku rugamba ariko dukora byiza byinshi cyane, uti ariko ibyo byose nyine uko byarangiye uko nguko. Nagira ngo rero turebe uko byarangiye na Kayumba Nyamwasa, utari umuntu mu by'ukuri, utari patro wawe, ni wowe wari patro w'ihuriro, ntabwo yari wari patro. Uko byakugendekeye ariko yakoze nk'uko Kagame yakoraga, kandi atari mu mwanya nk'uwa Kagame. Niba rero nta kibazo nagira ngo tujye aho ngaho. Wakomeza Yoze. Reka noneho nze nshyiremo clip rya jambo ryawe ryo ku itariki ya 23 z'ukwa kane umwaka wa 2016, tariki ya 23 z'ukwa kane nijoro, hari mu gicuku, hari mu masaha rwose ya 2:00 z'i Washington. Muri ayo masaha ayo ngayo akuze rwose, sinibuka neza isaha yari amasaha akuze. Noneho abashinze ihuriro dutumiza uti ibintu birakomeye, utiri ihuriro riri muri crisis ikomeye cyane itigeze ribamo. Noneho korea iyo discours y'amasaha 2, nyuma yaho tuza gusezerana kuzongera gukomeza, noneho tureba ibyo bibazo bikomeye cyane wari umaze kutugezaho. Ariko Kayumba Nyamwasa nyine aza kuzanamwe abadiyema ibicyo gihe barabyica biranga. Icyo rero tugiye kureba ko twabonye byinshi cyane, harimo ibyo bavuga guti dore ibintu twasezeranye, dore ntibikurikizwa. Icyo tugiye kureba uno munsi ni options za option enye wavugaga uti uko ibintu bimeze, uti ibintu n'ibindi, uti biramera gutya cyangwa gutya cyangwa gutya. Reka rero nshuti muduteze amatwi nshyireho iyo minota 13 hafi ndetse 14. Ni ijambo rikomeye, ni agapande kandi gakomeye k'iryo jambo ryawe ryo ku itariki ya 23 z'ukwa kane 2016. Ntashatse gucamo cyane kugira ngo kagumane uburemere bwako. Reka tubyumve. Byabibona nyine biri mu binyamateka
n'abandi rimwe na rimwe byatanzwe n'abantu bacu barimo abo bayobozi bo navugaga. Ibyo bimwe mujya mubona bijya hanze rimwe na rimwe, and once again I have evidence of that, ariko umuntu akabyihorera gusa gutukwa na Kagame ntabwo bijya bintwaje igihe rwose cyangwa se na rushyashya, ariko iyo bibaye from colleagues birababaza cyane. So I have given much kuri organization, natanze byinshi nk'uko namwe mwabitanze, kandi ibyo ndashoboye gukora nabishoboye kubikora kubera ko mwanshyigikiye, ariko I regret kubabwira yuko mu by'ukuri nta support gifite muri organization yose. Yes, I know mu banyarwanda, mu bayoboke, mu bayobozi bacu hirya no hino mu ntara baba batazi ibintu byo tuba turimo, bafite support, ariko nkamwe nka hano muri nka funding members ntabwo ngifite iyo support, and therefore kubera izo mpamvu ndabona tugeze ahantu hari options enye dukwiriye gutekereza iyo ndebye uko organization imeze. Iya mbere ni uko navuga option ya mbere ni ugukomeza uko tumeze uku nguku. Uko tumeze uku nguku, I'm sorry to say, ntabwo ngishoboye kubabera umuyobozi. Niba ariyo option ubwo muzabitekerezaho mukabona ko dukwiriye gukomeza nk'uko tumeze dutya, ntabwo rwose nyiri umuyobozi wanyu, ubwo muzashakisha unsimbura. Option ya kabiri, hari igihe abantu batangira business hagashira ndetse imyaka 100, imyaka 100 iyo business iriho, ariko kubera ibihe byahindutse amaherezo business ikaba bankrupt. Muri ababaye hano muri za Amerika murabizi za aya mabanki yagushije amazuru, za Enron n'ibindi organization zari bitangaza cyane, zakreye value ikomeye cyane, zikiza abantu benshi, ariko amaherezo kubera ko foundations ziba zishingiyeho amaherezo itazemerera gukomeza, zikagusha amazuru zikaba bankrupt, abantu bakajya mu ntuza bakabideklara ngo yuko organization yabaye bankrupt. Iyo n'indi option ya kabiri, yuko twakwicara tukavuga ngo iyi organization ntabwo igishoboye gukora ibyo yasezeranyije abanyarwanda, reka twe kwibeshya, twe no kubeshya abanyarwanda, reka tuyiseze kuko ntacyo igishoboye. Iyo no option ya kabiri, ariko jewe iyo ngiyo ntabwo nyishyigikiye kubera ko nzi ko ikintu gikomeye kurusha ibindi bintu byose byo RNC yakoze ntabwo ari ukugira igice cy'u Rwanda dukontorora, ntabwo ari uko dufite amafaranga, ntabwo ari uko dufite ingabo, nta mbunda dufite, ntitwagiye mu matora ngo tuvuge ngo twatsinze abandi tubarusha amajwi, ariko icyo dufite, product dufite, abantu bakwiriye kujya bamenya kurusha ibindi byose. Iyo babaza ngo mukora iki, mwarananiwe, mukora iki, icyo dukora cyari very important, cyo Kagame adashobora kugeraho, cy'abandi batarashobora kugeraho, ni ukuwininga the hearts and minds z'abanyarwanda.
no mu mandi z'abanyamahanga kumva ko hari product yo dufite ifite potential yuko ejo bundi bishobora kuzagirira akamaro notonura abanyarwanda ariko wenda n'abantu batuye mu karere ndetse n'abo banyamahanga bafite interest yo kurengera inyungu zabo babona yuko wenda ejo bundi bazakorana business natwe. Otherwise twirebe uko tumeze kuva tuvutse ikindi cyo twavuga ngo turusha abandi ni it's an idea yatumye muri hearts and minds z'abanyarwanda bumva yuko dukwiriye guhabwa benefit of doubt ko ari ikintu dushobora kuzabagezaho. Icyo ngicyo winning and hearts and minds niyo role ya leadership. Leaders ntabwo ari managers gusa yo nko muri factory kuvuga ngo abantu ba efficient ngo bagire batya no. Icyo ngicyo Kagame nubwo yararagenda amanywa nijoro ntashobora kukigeraho. Niyo advantage yonyine tumufiteho right now ishobora kuba translated mu bindi. So ntabwo icyo cyo kuvuga ko turi bankrupt twasenya ntabwo jewe ngishyigikiye. Icya gatatu, option ya gatatu, burya dushyiraho iri huriro ni nka contract twakoze. Note mu magambo menshi ariya muri byo twita za strategy n'iriya declaration twakoze ntabwo necessary ziri ari zo contract kuko burya no muri contract abanyamategeko murabizi hari ibintu biba biremereye biba bitanditse no muri contract ariko ibyo byose ibyo twemeje niyo contract nayo tugeza ku banyarwanda. Ariko once again abazi amategeko nta contract itagira exit cyangwa se kuvuga ngo nibiramuka binaniranye bizagenda bite. Nibiramuka binaniranye mu ihuriro ni ukuvuga ngo nk'abantu bashakanye ni nko mu bantu umuntu ajya gushaka umugore mukabyana mukaba mufite n'abana bakuru nyuma y'imyaka 30, 10, 20 mukabona mutagifite compatibility muravuga ngo biratunaniye reka tudivorce reka dutandukane. Now za divorce nk'ukuntu muzizi hari igihe ziba mbi cyane abantu bagashiburana abantu bakajya muri za kote bakavuga mbese ibintu bikojeje isoni cyane by'abantu batari bazi. Ariko hari n'igihe abantu babyoroshya bakavuga ngo ntabwo tugishobokanye reka dutandukane nk'abavandimwe ndetse tuzashobora gukomeza no kuvugana bakanemeranya ukuntu bazajya basura abana and so on and so forth. Now nagira ngo twese uko turi ahangaha dusuzume climate iri muri organization turebe niba bishoboka yuko dukwiriye gukomeza hamwe cyangwa se igihe kigeze yuko dukwiriye gukora divorce yaho tuzashiburana muri executive committee tugashiburana muri bureau politique imbere y'abanyarwanda imbere y'isi yose yuko actually tutagishoboye kuba hamwe cyangwa se binashoboka yuko dushobora gutandukana kubera ko muri ibintu byose tuvuga harimo na element ideological niyo mukanya nshaka gusubiraho. So yo ni uzandi option ya gatatu. Option ya kane niyo gusubiza amaso inyuma tugasubiza sinzi uko babivuga mu kinyarwanda ni bya bindi mu cyongereza avuga ngo take a deep breath. Take a deep breath. Twibuke spirit ya yindi yo twatangiranye
mwaka w'ibihumbi bibiri na cumi cyagiye dushinga ihuriro, mwibuke iyo brotherhood yari ihari, mwibuke umurava twakoranye, twibuke uburyo twakoze mu nzara nyinshi ikomeye cyane hirya no hino ku isi, mwibuke expectations twahaye abanyarwanda badufitemo icyizere, tuvuge ngo izi bad habits tuzihagarike kandi tuzihagarike immediately, kuko izi habits zo dufite ziri destructive. Ni nk'umuntu wabaye addicted bakamubwira buri munsi ngo dore ufite ingeso mbi, gerageza urekeraho kwitera inshinge, akenshi bacekinga muri rehab. Ni ukuvuga ngo twebwe ubwacu dukwiriye kwishyira muri rehab. Iyi mico mibi dufite tukayisiga inyuma, tukiyemeza ibyo twiyemeje imyaka 5 ishize, tukagarukana wa murava na ya spirit ya RNC, tukarifominga ibigomba kuba reformed, tukarikosora ibitagenda neza, tugasimplifya, tukarekeraho gukomeza gutekereza ngo amategeko stati. To be honest, yewe niba ari uko ndi umuganga bire ikintu cy'icyo abantu guhora bavuga stati ubu ngubu nicyo numvise no mu nama executive abantu barimo guseka basa nk'aho barimo kurikiriza ngo stati ngo ibyo bavuga ngo tubabwira tuterega hari na stati abantu bafite umushinga turawubaha mu butekerezeho murebe niba hari ibintu proposa tuzabishyiremo, ariko nyine bakavuga ya twebwe turashaka amatora mu kwa 6. Ndaza no kuvugira icyo mvuga kuri ibyo bintu by'amatora, kuko nacyo ni ikintu kikiri imbere kandi tugomba kugira icyo tuvugaho. Iyo ni option ya 4, kureforminga ihuriro ryacu, kudusimplify ibintu, tukaba organization ihanganye n'umwanzi ufite ubukana butarigera bugirwa n'ubundi butegetsi bwose bwabayeho mu mateka y'igihugu cyacu. Icyo ngicyo nacyo dufite kucyemera ukavuga tuti aba ari cyo dukora. Mu gutekereza izi options zose, yewe nagira ngo mbibutse icyantwaye muri organization cyatumye mba umwe muri mwe dushingira ihuriro. Hari byinshi ariko ni ibintu 3 byo mfitiye inyota, nk'ukuntu ntashidikanya ko namwe mufitiye inyota. Icya mbere ni ikintu kijyanye no gutekereza nyuma ya Kagame, ku bintu bijyanye no kuvuga ngo igisirikare n'inzego z'umutekano zizaba ziteye zite. Icyo kintu turamuka tutakyemeranyije hamwe uyu munsi, twebwe nka founding member urakoze cyane. odihagarira aho ngaho, ariko uravuze uti icyo kintu si ikintu gitegereza, ni ikintu kigomba gukorwa kuko umwana apfa mu iterura. Uti niba igisirikare kitumvikanyweho muri kano kanya, uti rwose umunsi urugamba rwatsinzwe, uwarutsinze aravuga ati nta mwanya wo kubataho tuvugana, bityo murakora ibyo nshaka nk'uko nyine za FPR zabikoze, nk'uko n'abandi bateye nka FPR bakora bya gisirikare badakora nyine mu mutaka wa politike, nk'uko byakagombye kuba ahantu hose hatekereza kuzagira demokarasi. Ibyo rero nibyo twari twarasezeranye, ariko byaratatiwe. Ibyo urabivuga aho ngaho, twanabivuze mu biganiro bishize. Cyakabiri ukavuga uti ni ikintu kijyanye nyine, ukavuga uti hagomba kuba igisirikare n'izindi nzego z'umutekano abanyarwanda bose bibonamo, amoko yose n'abandi bafite izindi za sensibilité. Uti cya kabiri uti ni nyuma ya Kagame hagomba kubaho ubutabera,
ubutabera bugendeye ku kubwizanya ukuri tukava muri iyo mico mibi ya FPRDMA na MRND CDF. Cya gatatu rero uti ni demokarasi, uti ikibazo cya demokarasi, hakabaho ikintu cyo kurwanya ko hire mu dutsiko cyangwa se abantu bamwe bavuga ngo turi benshi bityo turagenda dukandamize abandi bose tuvuga ngo ni bakeya, kuko nabyo byoreka igihugu ibyo bintu bivuze. Ariko rero dutangire ku ntangiriro ya za kino kiganiro uvuga izo za option enye. Izo za options enye uvuga nyine ukuntu abakorega bo muri za komite executive babuze n'amazina ni bariya bahoze mu gisirikare cya FPR, buzuyemo n'abantu bahoze muri DMI. Waje no kubwira Kayumba dore ko nkwisabire rwose aba bantu bihagarike, kandi ushoboye kubihagarika nabyo icyo kiganiro twarakibonye. Ntekereza ko tutari ugitindaho uyu munsi. Izo busenye ari kutagira uvuga uti rwose uti mfite za evidence, mfite igihamya yuko abo bakorega dukorana muri za komite executive bakomeye ba top rwose mu nzego za RNC niwe wirwa banyandikisha mu nyamakuru bansebya hirya no hino. Uti kusebwa na Kagame we birumvikana cyane ko ubu ngubu nyine nagiye ku rugamba rumubangamiye. Turaza no kubigarukaho mu gice cya gatatu. Utari kuzo za usenye rero reka nkureke uzivuge, ariko nunashaka wenda unavuge izo circumstances, uko kuntu wari umerewe nabi cyane, ubabaye bikomeye cyane. Je nari mpari nyine ngaho ndagira ngo bikwibutse, ubabaye binarenze biriya byo mwibaro kabone, nubwo nabyo bitari byoroshye, byari bikomeye cyane. Ariko uwo munsi wari ubabaye ikindi cyo wari ubabajwe n'umuntu wakugariwe muri politike, wari warayisezeyemo muri iriya baruwa yavuga uti mu ndeke y'ibya politike mbivuyemo, ibya gisirikare mbivuyemo, niyeguye ibingibi. Ariko nyuma wanaje kuvuga uti umunsi barashe Kayumba naravuze nti ibi bintu ni bibi cyane, birakomeye, sinaguma ahangaha ndi ntacyo nkoze. Ijambo ni ryawe muvandimwe Theogene. Urakoze cyane Joseph no kubinyibutsa byose. Iyo numvise nyine iryo jambo nkibuka ibyo bihe ukuntu byari bimeze. Urabyibuka nawe Joseph ko twari mu bihe bitoroshye na gato. Umuntu yarageze aho yibaza umuntu ahigwa byinshi byo tutanavugaga bisohotse muri ibi bihe nyine, kugira ngo wumve ku ruhande rumwe urahigwa na Kagame, ku rundi ruhande urahigwa n'ingabo za Kayumba, kuko niko byari bimeze. Abo bantu ntabwo twigeze tubatsinda, twarabavuze no mu kiganiro bushize, nabavuze amazina muri iryo joro. Abo ba Micombero, abo ba Nkubana, abo ba Rutabana, abo ba Jean Paul Turayishimye, n'abandi n'abateruzi b'ibindi. Yego, nuriya ntuza witwa Robert Higiro binahangaha gukorera ikintu na Robert Higiro nibyo. Abo bantu bose nibo birirwaga hanze aho ngaho, kandi abo banabibwiraga, ntibabibwiraga abandi. Namwe Joseph muri abo bantu hari abazaga kubibwira, natwe baratubwiraga. Yego, mbese narabaye nka ruvumwa, kandi uwashoje abo bantu, uwashumurije abo bantu ari Kayumba aho ngaho. Ibyo rero ziriya options zo nababwiye, urabona haciye amezi 16 ngira ngo nangahe aciyeho, ngira ngo ni nka 16. Ubu ngubu ni 16, umuntu yavuga 16, turi mu kwa 17 wenda. Wagira ngo nari umuhanuzi, kuko ibyo navuze byose icyo gutandukana kandi tugatandukana nabi cyarabaye. Iyo yari option ya gatatu. Option yuko wenda twari no gutandukana, wenda bo kubera ko hari ukuntu rimwe na rimwe abantu bashobora kuba ari na gang, bene babandi mbese bishyira hamwe bakora ibintu bibi gusa. Na gang ishobora kubaho kandi ikagira uburambe, ariko urabona bo mu by'ukuri aho tuvugira ubu ngubu wakwibaza ngo igisigaye kuri RNC ni iki. Iyo RNC ya Kayumba yasigaye, twarabivuze bankrupt. Yes, icyo batarakora ubundi umuntu uhomba, ariko agahomba afite umutima wo kuvuga ati ndacyafite ubushake. Hari igihe umuntu ahomba kubera impamvu ziturutse hanze ya organization, hanze ya business.
agahomba ndetse inaha ngaha uranahomba bakaba banagufasha, ariko bo muri ANC barahombye ariko ntabwo bafite courage, nta courage Kayumba afite n'abariya bo bafatanyije ba Condo ngo babwire abantu babakurikiye, ngo babwire abantu babagiye inyuma basigaye inyuma babakurikiye, babwire bati ibi bintu ntabwo bidemara, ntaho bijya byarangiye. Ntabwo, kuko ibyo ngibyo nabyo bishaka ubutwari, kumenya ko ahombye no mu buzima bwacu hari igihe ugerageza ikintu kigapfa ukagomba kugira ubutwari bwo kuvuga uti Theogene icyo ngicyo cyananiranye, gerageza ushakishe izindi nzira. Ariko ibyo byarabananiye. Urumva ibyo bintu byo twabwiye niko byabaye. Hari akantu kigeze kuba, ntabwo wenda kungafu sinzi niba narakakubwiye Joseph, narakababwiye rimwe natumije, kubera ko najyaga numva uriya witwa Nkubana ngo Kayumba yirirwa mutuma hose, ngo muri za Kongo, mu Burundi, ngo muri Tanzania na hehe, akabambwira byarabaye. Rimwe baje no mu byo kwibukanya kuyigendera Patrick, ndamubwira uzaze tuganire umbwire, na Kayumba aramubwira ngo tuzahure ngo mbwire ibyo rimwe. Imagine turahura, byatumye nibaza aba bantu turi ku rugamba rumwe, tuvuga ngo ariko ngo nk'ubu ngubu ngo twajya ngo ku rugamba ngo nk'abandi ngo mfite unity yanjye aha ngaha, ngo murokore ari hariya hakurya, ngo hanyuma nkatangira ngo kurasa murokore, ngo murasa ngo aba bahutu bandi inyuma. Tekereza nko kuvuga ati nkarasa murokore mugenzi wanjye, murokore turi kumwe, tukiri kumwe, icyo ndacyumva ndamwihorera, nta n'ikindi namusubije, kuko numvaga nyine umuntu umukada wa Kayumba watuma abantu hose, nta n'icyizere mfitemo, ari muri abo ngabo bajyaga bagenda bamvuga, ndamwihorera gusa aranavuga ngo nta muntu, ngo nta iriya arme rwose ngo yacu ya FPR, ngo nuko gusa ngo Kagame yaduhemukiye, ngo nawe iriya arme rwose nta muntu ushobora kuyitsinda. Nari kumubwira iki? Ntazi. Urumva icyo mentality y'umuntu witwa ngo ari muri organization ihanganye na enemy, nubwo enemy yaba afite imbaraga, si byiza kumutwerera imbaraga nke kandi afite nyinshi. Ugomba kumenya n'imbaraga zafite, ariko ntabwo ugomba kugenda umubera vuvuzera, umuvugira no mu bantu mufatanyije urugamba, kubera ko ntabyo ari bishinzwe. Ushinzwe no kuba wademoraliza enemy nubwo yaba afite imbaraga zisumbye izawe. Abo bantu rero nanjye ndazifite nyine kugira ngo umuhangane. Abo bantu nibo twirirwanaga Joseph, nibo bari bazaga bakisinga muri executive, urabyibuka. Hanyuma na nyuma naho mariye kubagezaho ririya jambo, babahutu bane nyine, Condo na nayigize iki, na Hakizimana na Minani, ariko babimburiwe na Kayumba, niwe wabujije yuko tujya kubiganiraho ngo tubigeze no muri executive, tubigeze ubwacu tubiganireho muri nka founding members, barabyanga. Tubigeze muri executive barabyanga, tubivuge muri bureau politique barabyanga. Yewe na Gahima wari witanze nka volontaire ngo adufashe kuganira kuri biriya bibazo hagati yacu, baramwangira. Naho bantu z'abacondo bikozemo ngo ni abantu ngo bagiye kuzahuza Abatutsi. Wumve ko ari n'abantu cynical. Naho ndabasuggestingira ngo tubongereho Gahima. Kayumba niwe wamwanze. Ntabwo nari mbizi abandi baramwunga. Abo ngabo baje kubeshya nkanjye bangezeho, ndababwira nti mwa bantu ndabona munejejwe cyane n'iyi ntambara y'Abatutsi, n'iyi ntambara izasenya ihuriro, ntigomba kubanezana. Kandi ikibazo cyitwa Kayumba, niko jye nababwiye. Ngira ngo rero nabyanditse nyuma yaho, ndabyanditse kugira ngo banabisigarane, kugira ngo banabibone, kubera ko narababwiraga ntimujye kubwira Kayumba ko ari we kibazo kinini cyane cyari n'uruhuriro, bakavuga ngo ntibashobora kubimubwira. Ntireka mbyandike
ndabyandika mwese murabifite mu bikomeza. urumva rero ibyo twahanuye byose byarabaye. Yosefu twatandukanye dutandukana nabi, byarabaye kubera ko ni naho wenda ndaza kugira icyo mvuga. Ndimo kugerageza gusobanura aho kuko ari Kayumba ndamuzi neza, ari na Kagame ndamuzi neza. Twavuganye ibintu, hari ibyo twavugaga muri public, hari n'ibyo twavuganaga muri private by'abantu batazi. Yego ndabazi neza nk'ukuntu mbazi nabo baranzi, kubera ko iyo wakoranye n'umuntu uba umuzi neza. hagati aho ngaho ndabona igihe kiriho kijyana, ariko dushaka iminota ine, hari akakiripo k'iminota ine. Biranashimishije cyane, ni ikiganiro ni wowe wari ukiyoboye, kabone n'ubwo ijwi ryawe washinze iriya radiyo Itahuka, ariko kukubona biragoye, bagiye babihisha, ariko rero icyo batazi ni interinete, twarabibashije kubibona, turabifite. Ikiganiro cya mbere wagikoranye na Kayumba hari ku itariki ya 26 z'ukwa 2012, ikiganiro cya mbere cyo kuri radiyo Itahuka. Initwa ityo ureke birya babeshya, dore ko bahimbye na anniversaire basigaye ngo bashyiriyeho ku itariki ya 29, nigeze kubabwira ko bari babeshya. Ikiganiro cya mbere cyahise ku itariki ya 26 z'ukwa 2012, niwe wari unakiyoboye. Nagira ngo rero Kayumba wari umutumire w'imena, wumva ukuntu agushimagiza, avuga ukuntu muri icyo gihe nyine yari amerewe nabi, ariwo muntu wa mbere waretse byose ukaza kumwitaho aho ngaho muri Afurika y'Epfo. Reka mbishyireho maze rero kugira ngo nshyire ikibazo cyo wambajije uti mwebwe mutandukaniye n'abandi niye. Hadi tukandukaniye n'abandi, nahera kuri wowe. Nageze inaha ngaha wowe uza kunsura kigera ari kwa Karegeya, urabyibuka, wari uvuye ku kazi wari ufite Zimbabwe, turaganiriye, uragiye ufata umugambi wo kureka ibyo wakoraga. Uyu mwaka wose urangije dukora muri RNC, uretse gukora RNC nta kindi ukora kandi ufite umuryango wawe. Abirirwa baguharabika, ibyo byose turabisoma. Basubiza amaso inyuma, bose igihe bafatagoringaga imiryango yawe yari iki, kuvuga ko noneho umuryango wawe wemeye bakaba mutari kumwe, ukaba ukorera ibyo wemera. Ibyo nibyo bakwiye kumenya ko RNC itandukanye n'abandi, kandi si wowe wenyine, hari n'abandi bagenzi bawe ukorera umuryango wa RNC, ukorera iri huriro turimo, kandi mwaritanze, maze ntabwo abantu bakwitangira gusa atari ibyo bemera. Ibyo rero ntabwo abantu bajya gukora ibyo bintu ngo babikore batabyemera kandi batabishyizeho umutima. Ni uko yenda andi mashyaka ukuntu yakoraga atari yitaye ku byo bakoraga, bamwe bakabikora nka part time, abandi bakabikora kugira ngo bimenyekanishe, ariko muri RNC si uko tumeze. Muri RNC uko RNC ikora, irakora ifite ibyo ishaka kugeraho. Icyo kubwirira ko shingira structures za RNC zimaze gushingwa, kandi abaziyoboye n'abazirimo rwose turabazirikana. Ikindi ni uko RNC yashoboye gufatanya n'abandi. Nababwiye nkitangira, nkababwira FDU, nababwiye Amahoro, nababwiye CNR Intwari, nababwiye Parti Civile, benshi tunakorana n'andi mashyaka ndi turimo gutegura kugira ngo twumvikane nabo. Ibyo rero niho dutandukaniye n'andi mashyaka yenda yaratangiye kera akananirwa, ariko rero niyo bitakunda ibyo RNC yatangiye ibigira bihagarara. Kagame we akwiye kumenya nubwo avuga ngo musarwakira ngo afite amafaranga, ibi ngibi turimo ibi twatangiye ntibigira bihagarara, kuko byaramugaragaje. Utari umuzi aho yagiye abeshya baramumize, nta nibwo ibyo bizahinduka. Ubugome bwe bwaragaragaye, ubujura bwe bwaragaragaye, imikorere ye ntiyumvikana. Ejo bundi ntabwo urugero ari muri Uganda, yaragurutse yatangiye aravuga ngo Ingabire amukira urubanza, mbese avuga ibyaha byose yakoze, avuga iby'abacyaha ibyo umushinjacyaha amurega, none ko atanavuze nuko Ingabire yiregura. Nk'uno niho twumve ukuraho kuri. Bamubaje uriya muhungu yishe witwa Charles Ingabire, ati we yari umujura. Niba se Charles Ingabire yari umujura, Kagame wazapfa inshuro zingahe ko wiba cyane kurusha abanyarwanda bose?
bamubaje bati imanza ziba muri South Africa zaba Kayumba ati that one will die natural death. Ni ukuvuga ngo urwo rubanza ruzapfa rutagiye mu nkiko. Ariko ibyo bizatuma abantu batamenya ko ari umwicanyi. Maze ubwo bamenye rero aho RNC itandukanye nuko twashoboye kugaragaza ikibi tukagaragaza ikinyoma kandi nkaba nibwira ko abanyarwanda bazi neza icyo barwanya. Hari abari baribeshye ngo ubutegetsi buri mu Rwanda nubwo abatutsi bagomba kurwanya abatutsi, ubu bamenye neza uwo bagomba kurwanya nawe ni abanyarwanda. Rero yaba umuhutu yaba umututsi nta mwanzi wundi. Umwanzi ni abategeka nabi igihugu barimo kukiroha kandi ni Kagame n'abandi bakiye bamukurikira. Murakoze cyane aho ngaho nyine Theogene ni wabwirwaga niwe Kayumba yari wabwira kuko niwe wari watangije iyo radio ku itariki ya 26 z'ukwa 2012 bitari bya binyoma bya Jean Paul Turayishimye na Serge Ndayizeye ngo yuko yatangiye kuri 29 niyo ya 26 z'ukwa 2012 kandi niwe wayitangije niwe wayiremye niwe wari unayoboye icyo gihe. Kayumba yakubwira ubwiza bwawe bw'ukuntu wataye byose ukaza kandi gukorera ihuriro bitari bya part time, kwikorera buri gihe nyine kandi ko imaze kugera kuri byinshi harimo ubwo bufatanye avuga nabwo uruhare wabugezemo natwe bwo twabugezemo ni twebwe ba mbere nyine bateje bashumurije nyine abo bose. Ijambo ni ryawe muvandimwe Theogene, nagira ngo nkakwibutsa ko ngako. Yes, urakoze cyane, urakoze. Ntabwo nabyibukaga uretse ko sinzi ko yabivugaga abivanye ku mutima cyangwa se ko hari bya bindi nyine abanyarwanda bamenyereye uko iyo ufite mu bihe nk'ibyo ngibyo ufite uruhare muri politiki kuko ari Kagame ari na Kayumba uretse ko nk'ukuntu wabisobanuye Kayumba Kagame we yari patro wanjye ntabwo Kayumba namubaraga nka patro. Ni wowe wari patro? Yego. Ariko aranabizi namwe murabizi ko ari ukuntu namwubahaga nkamubonamo nk'umuntu w'umuyobozi muri organization ufite byinshi akamaro, ariko cyane ibyo si byo nibandagaho kuko njye nabonaga twese ukuntu twari turi nka colleagues twashinze ihuriro, hari ukuntu twuzuzaganya buri umwe afite ibyo azana ibyo abandi badafite. Hari ibyo rero nabyo kubera akazi ko yakoze hari uburemere twahaga akamaro afite ashobora no kuzagira. Ibyo rero nibyo ngira ngo wenda atashoboye gusesengura neza ngo arebe yuko akamaro ke cyane kari ako gufatanya n'abandi batwe twese cyane kugira ngo tugire umusaruro tubyaza ibyo twakoraga. Ibintu bye yavuze uko ari bitatu. Ikintu cya mbere cyo kuvuga ko twegereye abanyarwanda tukabasobanurira nubwo bari bazi ngo hari ibibazo twagiye dutera abanyarwanda cyane iyo barebaga abantu batwebwe bava muri FPR, ariko kubera disikuru yo twari dufite n'ukuntu twegereye abanyarwanda tukagerageza kuvuga ukuri, ntabwo ibyo ngibyo Kayumba yabipatisemo, ntabwo yabigiyemo. Niyo twabaga tuvugana ari nawe ari na Gahima barabyemeragaza, uretse ko ibyo wenda byaje kugiza n'ikibazo, ariko bari bazi yuko mu bantu bagize uruhare rwo kwegera abanyarwanda no kubabwiza ukuri no kuvuga amanyanga ya FPR tutibagiwe amanyanga ya MNDCD, ibyo nabigizemo uruhare, Musoni yabigizemo uruhare, wabigizemo uruhare, simbona Gahima yabigizemo uruhare mu ikubitiro. Ariko ibyo bintu byose byo kuvugisha ukuri wambwira ukuri ko Kayumba yavuze ko ari ukuri. Icyo ni icya mbere. So mu byo kubwiza abanyarwanda ukuri Kayumba we yashango tubigumishe kuri Kagame gusa, ko Kagame ari we kibazo gusa, ariko twebwe tukavuga ibibazo byatewe na FPRDMI, tukavuga ibyo bintu by'indege,
tukavuga ibyo bintu by'uko abahutu n'abatutsi dukwiriye kubwizanya ukuri, ibikomere twateranye, no kureba uburyo twasanasana imitima yacu kugira ngo tuzabane muri icyo gihugu twita u Rwanda. Icyo ni kimwe. Mu byo gushaka bo gufatanya nabo, Kayumba arabizi ntabwo yabigizemo uruhare. Wenda ahantu ho wavuga ngo yagize uruhare kuko ari abo yaraziranye nabo ni bariya bo mu mahoro, ariko nabo muri za contact no kuganira nabo mu nshuro ya mbere ni jyewe na Gahima twabigizemo uruhare. Twagiye guhura n'abo bavandimwe za Buffalo. FDU urabizi Yozefu uruhare rwamigize mwebwe na ba Musonera n'abandi. Ibyo bintu twabigizemo uruhare. Hari icya gatatu yavuze ngo ni nibagiwe icya gatatu. Uracyanyumva Yoze? Ndakumva neza cyane. Icya gatatu reka yego uretse gato ntacyo wenda niba uraza kukibona. Ibyo ngibyo byo kuvuga ko twitanze ntabwo yabeshyaga, n'iyo atanabivuga niko kuri. Ngira ngo no muri iriya disikuru n'abagejejeho cyagiye ibyo nabisubiyemo. Ariko ibyo ngibyo ntabwo ari byo byangenzaga. Kuba nasakrifiya umuryango wanjye imyaka 5 kugira ngo duhembere igitekerezo runaka, ibyo nabikora. No kugipira igitekerezo nagipira, ariko narebaga imyifatire y'iyo migirigiri yo Kagame Kayumba yanyoherezagaho, kudutukira mu nama, kuntukira mu nama, kwikarakasa, kugira gute. Nkibaza nti ariko se nk'ubu nk'umugore wanjye yumvise ibi n'abana banjye nashyize ku karubanda, bumvise nta mafaranga ukorera warataye byose, bakumva ibintu aba bantu bantuka, ntibanyita umuginga, bavuga ko ni igicucu. Kandi nawe Yozefu, koko abana bawe n'umugore wawe bumvise abantu bagutuka, kandi warababwiye ngo ni mwizirike umukandara, turimo gukora ikintu kirenze umuryango, turimo gukorera igihugu, turimo gukorera abanyarwanda. Bakumva abantu barimo kugutuka nk'abo bantu bo Kayumba yangabizaga. Abo bantu, uwo muryango wawe ntiwakwita ikigoryi? nta kuntu batakwita ikigoryi. bavuga bati uruhira iki rwose niba utarasaze. Ariko icyo nishimira rero ni iki impamvu n'uriya rwandiko nandikiye Kagame n'iriya disikuru aho bihuriye niyehe, nuko hariho dignity buri muntu wese afite, buri munyarwanda wese afite dignity, icyubahiro. Dignity ni icyubahiro mu dignity ni kugira no kwiyubaha, umuntu yabyita kwiyubaha. Ushobora mama yajyaga atubwira aho twakuriye mu nkambi aho ngaho za Nyakivara, akatubwira ati bana banjye muzaba bakene ntimuzaba batindi. Yego, yajyaga atubwira, yahoraga bivuga buri gihe icyo kintu muranyibuka, nubwo amaze gusaza ibintu byinshi amaze kubyibagirwa, ariko icyo ntibyahoraga kitubwira. Birashoboka yuko ushobora kuba ufite ibyo bitaga ngo ni nk'ibya mirenge nk'ibyo Kagame afite, ariko ukaba umutindi, ugakomeza ukamutindi. Yes, kuko Kagame afite byose ariko ni umutindi ku mutima. Kuko niyo cyane urebye nk'ibyo akorera uriya mubyeyi wa Rwigana, buri teka ndabibona nkumva ni ubutindi burenze urugero. Yes. Kayumba general wari ufite organization nk'ukuntu yari imeze itya, ufite abantu nkatwe twamwubahaga, twatangiye ibintu hamwe, akaba yakumva ko akwiriye ibyo bintu byose yavugaga nk'ibyo yavuze muri iyo disikuru ye ngufi, ibyo yavugaga ntaka, ariko akaba yatinyuka kuntereza abantu ngo baze bantukire mu nama. None se ubwo ngubwo umuntu wese umutindi. Kagame rero Kagame na Kayumba bahuriye kuri icyo kintu cy'ubutindi, bahuriye ku kintu cy'ubwicanyi, kubera ko ahanini abantu bakora batyo ni amaraso y'abantu ahora kwa kundi ho amaraso ya Abeli. Imana yabwiraga Kayini ati amaraso ya mwene nyoko yaje kuntabariza.
nicyo gituma n'ibi bintu bamwe ibintu bakomeza gukora ari Kayumba ari Kagame ni ayo maraso y'abanyarwanda, amaraso y'abahutu, amaraso y'abatutsi, umuvumo babyita umuvumo, icyo bagihuriyeho gusa. Ahantu ho Kagame atandukaniye na Kayumba, urabona njya numva abantu barimo twa kundi niyo abo bantu bavugira kuri radiyo itahuka, abantu benshi bakajyaho mbese barimo gutuka Kagame, batuka n'umugore we, bandagaza umugore we, abana be n'ibindi nk'ibintu bikojeje isoni cyane. Ibyo jyewe muri dignity yanjye ntashobora gukora, kandi tuvuga yuko bitajyanye n'ubupfura. Kandi family yo kwa Kagame urabyumva. Joseph ndayizi cyane, nayibayemo kubera ko narayikoreye, nubwo nakoreraga abanyarwanda ariko hari igice ndakoreye, nabaga muri uwo muryango ndawuzi cyane. Ariko byaba bikojeje isoni hagize umuntu wumva ndimo kuvuga iby'ikambere kwa Kagame, mvuga umugore, mvuga abana be se we wabona bavuga ubazize. Ariko icyo nshaka kuvuga cyo Kagame rero n'abamutuka n'abagira bate ibyo ngaya Kagame murwanyirizaho, nibyo sinabivuze muri iyo rwandiko ariko nabyanditse muri Rwanda briefing. Na nyuma y'icyo gihe mu byo RNC twakoze, ibyo navuze n'ibyo nakoze imyaka 5 yose, ibyo ntekereza kuri Kagame, aho dutandukaniye ku bijyanye n'ubuzima bw'abanyarwanda n'u Rwanda, ibyo mbivuga ku mugaragaro kandi nkabivuga ntafite ubwoba nubwo nabigwamo. Ariko icyo Kagame arusha Kayumba, yarushije Kayumba, nubwo babyiganiye muri DMI bakayipfa, kubera ko rega nicyo igisirikare, niyo mpamvu nabivugaga no muri ya disikuru cyagiye nijoro, nuko igisirikare nizo za DMI nizo ba dictators bategekesha, kubera ko nibyo baba bafite, agatsiko kaba gafite ibyo bikoresho by'abandi badafite, ibyo bagenzi babo badafite. Ibyo nibyo Kayumba na Kagame bakoresheje gufata ubutegetsi muri 1994, nibyo bakoresheje mbese kugenda babyiga abandi, babavanamo, baba abahutu baba abatutsi, kugeza aho FPR yo nk'uko yari imeze kera ipfa, hagasigara FPR itegekwa na DMI. FPR nk'ukuntu tuyita, banza ari nawe wayibatije FPR DMI. Icyo kintu rero nubwo ariko kimeze, bakagihuriraho bakakibyiganiramo bakabipfa, umwe akarusha imbaraga undi, Kayumba agahunga, undi akamukurikiza. DMI yishingiye yatorejemo abo ba Dani Munyuza n'abandi, akabamukurikiza ngo bajye kumwica, akaba ari nabo bishe ba Patrick, natwe twese baduhiga. Ariko ni bya bindi ngo nuza ngumanika agati wicaye wajya ku kamanuro ukabanza ugahaguruka. Ariko urumva ibyo ni ibintu byo Kayumba yashinze hamwe na Kagame. Ariko icyo Kagame amurusha ikintu cya nta ideology ya Kagame na Kayumba nicyo ngicyo cyo kuvuga ngo dufashe ubutegetsi, ibyo birahagije, niyo ideology yacu. Iby'abahutu n'abatutsi bagira ku kantu ka extremism inyuma iyo ngiyo nyine, iyo twabaga turi twenyine, mbese barimo gukora ibintu biri derogatory, bavuga nyine abahutu, byo kuvuga ko n'ubundi igihe cyose, igihe kinini mu mateka y'u Rwanda ari abatutsi bategetse, ko n'ubu ngubu bizagora abahutu kugira ngo bigaranzure abatutsi. Ubwo wenda n'aba MNDCDR bajyaga bigamba ibindi bintu nk'ibyo ngibyo simbizi, wenda wowe tuzagira bavuga ko bazategeka imyaka 400 nk'iy'abanyiginya, nabo niko bavugaga. Ariko ikintu cyo Kagame arusha Kayumba, amurusha ikintu cya organization, nubwo akoresha brutalite n'ubwicanyi mbese bukabije kugira ngo iyo organization uko ashaka ibintu aba ariko bikorwa, akamurusha discipline, akamurusha n'ikintu cya efficiency. Kuko urumva imikorere, hari igihe nsubiza amaso inyuma nkibaza, nka Kayumba ibintu yatangiye byaje gusenya RNC,
agatakaza colleagues nkatwe iyo abibaze no muri intereze gusa n'inyungu ze wenda ku giti cye wenyine ubu inyungu yabona yabivanyemo ni iyi ariko Kagame urebe kuva muri 90 kuva yava Fort Leavenworth agasanga baradukubise baratuvanye mu Rwanda turi mu nkengero z'u Rwanda ingabo z'u Rwanda zaratwirukanye kuva icyo gihe nawe yagiye yica umugenda ba commanders nuko ibintu byagenze ariko nta muntu wakwibagirwa yuko igitsuri cya Kagame nubwo bwicanyi bwe yaje agasanga mbese abantu bamwe barahunze baradizatinze abandi ibyo byose nta wavuga ko icyo kintu cya discipline ya Kagame cya efficiency na organization kitagize uruhare atagifite yego muri iyo military victory yo FPR yabonye muri 1994 igafata ubutegetsi akoresheje twese n'abatakundaga n'abo yakundaga akamenya ukuntu buri umwe amugerera akazi ke akakwereka bimwe ntakwereka ibindi ariko kugeza kuri aya magingo igihugu nubwo akiyogoje kigeze hariya ariko icyo kintu cyo kuba organized cyo kuba disciplined cyo kugira iyo efficiency ibyo ni ibintu byo Kayumba adafite na gake hari abantu rero njya numva bavuga ngo bavuga ngo kuki tuvuga ibi bintu ngo kandi ubundi ndavuga ubwo cyane ngo mu bahutu abo ari abo ngabo muri RNC ngo ari abo ngabo muri za FDU hari n'abandi bahutu hirya no hino bavuga ngo ariko ngo ntibakavuge ngo Kayumba ngo kuko ngo nubwo afite ibyo byaha byose by'ubwicanyi ngo ariko nibura ngo ashobora kuzaba ari we ugira uruhare mu kuvanaho Kagame now sinshaka kurahira kuko mu bukristo bwanjye bitubuza kurahira ntabwo Kayumba afite capacity yo gukoresha method reka nkurifanye ibyo mvuga kuko nigeze no kuvuga ibindi nk'ibyo kuri BBC abantu barasakuza cyane yego barakwanjama urumva methods za Kayumba zimeze nk'iza Kagame exactly nizo ngizo zo gukoresha DMI n'ubwicanyi no kugabanya abantu no kuvuga abantu no gushyiraho utwo dutsiko nizo methods akoresha n'abo bantu birirwa baduhiga nawe bamuhiga ba Dani Munyuza cyane Dani Munyuza n'abandi bari bameze bacu muri DMI zari ingabo bose bari agatsiko ka Kayumba rwose n'umwana we uriya mwicanyi Dani Munyuza n'umwana w'umwicanyi wundi witwa Kayumba Nyamwasa nibyo ndabizi neza ikindi cyo turiho igihe twarengeje igihe twari twateganyije tumaze gukoresha isaha imwe n'iminota 30 yego noneho rero hagati aho ngaho nagira ngo mvuge turacyafite dufite amasaha abiri na program y'amasaha yego bako kantu navugaga nako ntabwo ari n'akantu gatoya nuko ariko abanyarwanda bavuga buri gihe nuko Kayumba ntabwo ashobora gukoresha methods z'ubwicanyi na DMI zagejeje Kagame ku butegetsi ngo akoreshe methods nka bene izo ngizo n'abantu nka bene abo ngabo tubona hanze ahangaha ngo azavaneho Kagame ibyo rwose ntabwo bishoboka sinshaka kubirahirira ariko ndabivuze abantu bamenye ngo abantu bari inyuma ya Kayumba uriho ukoresha izo methods zagejeje Kagame ku butegetsi za DMI z'udutsiko zamugejeje ku butegetsi na n'ubu zikimugumishijeho ku butegetsi ntabwo Kayumba ashobora kuzikoresha ngo azavaneho Kagame kubera ko Kagame arabimurusha yamwirukanye muri DMI kandi amurusha organization akamurusha discipline akamurusha n'icyo kintu cya efficiency Kagame icyamuvanaho ni bya bindi bibiri byo twavuze Joseph urabyibuka mu kiganiro kindi tuvuga ikintu kijyanye na ideology isumbi ya Kagame isumba ya na organization na organization isumbye ibyo ngibyo ntabwo rero ibyo byose Kayumba ntabyagira
ibyo ni umuntu ukunda ibintu bya mu cyongereza babyita cheap popularity ngo kugenda ngo we ngo abasirikare n'ibyo bintu minsi yo bavuze ngo abasirikare baramukunda bya bindi ngo kugenda ngo agasangira nabo warage ngo mbese byo kugira ngo abantu bahore ngo bamubona ngo we rwose wari wabona umuntu ikintu cyo twajyaga dupfa no mu nama turi kumwe na Gahima na Patrick najyaga mvuga nkababwira umuntu nka Kayumba niba ari umujenerali ntabwo uzigira ureba abantu bari muri kamandi yangu barebe igitsuri ngo babwire uti murekere aho ngaho. ngibyo hagati aho ngaho uranyumva neza? Ndakumva. Nari ngize ngo telefone yawe hari ikibazo igize reka hari hajemo indi hanyuma iragira nari ndangize n'icyo nashakaga kongera kuvuga rwose kugira ngo abantu cya cheap popularity no kuvuga popularity ya make ya Kanzinya yabusa nyine ya ukabaza abantu mu ngabo z'igihugu ukabaza abantu muri organization icyo kintu cya cheap popularity nta muntu utarukizi kuri Kayumba ariko yaba wabikoraga koko abantu ubakunda ntabwo wagasubiye inyuma ngo bice ntabwo wagasubiye inyuma ngo noneho ugende ujye gukoresha udutsiko two kubandagaza no kubagirira nabi ni ibintu bya cheap popularity ariko amaherezo iyo cheap popularity irakugaruka rwose biranagaragara turanabizi neza hagati aho ariko muri icyo gihe utwo dutsiko tw'abasirikare b'abatutsi bahoze muri FPR nk'uko ukunze kubivuga icyo gihe nyine twirirwaga tukwandagaza natwo ubu ngubu natwo turandagaye nawe arandagaye ngira ngo urabibonye aho hose banyuzaga ayo magambo yo kukwandagaza ubu ngubu nabo basigaye nako simvuga ngo baramwandagaza bavuga ukuri mu by'ukuri we kuri we bavuga ukuri hagati aho nyine bariho baguhiga muri iyo 2015 ni naho abo bamunyuza bariho baguhiga uwo munyeshuri we nyine uwo mwana we munyuza yaho guhiga ahangaha wenda mu kurangiza gatoya clip sinabashije kubona umwanya wo kuyishyira muri radio ariko ngiye kugerageza kuyumvikanisha ku bundi buryo agace gato nk'umunota nk'umwe nk'umusogongero mbese w'ibiganiro bitangira ngo rero n'aya majwi kuko ni ibintu by'ibanga bikomeye cyane byo muri mu iperereza twari twarabihaye abo tugomba kubiha ariko rero ejo bundi Kayumba Nyamwasa muri iyo mikorere igayitse abizana kuri radio Itahuka anashaka kuvuga yuko kwerekana yuko ngo twe dukorera Kigali ndetse n'umwana wadufashije kugira ngo dufate nyine dutege iyo mitego badana munyuza n'uwo mwana akavuga ngo nawe ngo korana na DMA ngira ngo nagira ngo ugire uko kavugaho mbere yo kugira ngo ndebe ukuntu ashyiraho umunota wenda wa clip umusogongero. Ni ibyo ngibyo tuzagira igihe cyo mu gihe cyacu dushakiye umwanya wabyo kubera ko ni dosiye nyine iremereye si twebwe gusa tuyifite kubera ko hari na za leta twasangiye twayihaye bifite nabo bagomba kuba bifitiye iperereza ryabo ariko ibyo ntibizatubuza ko igihe tuzabona umwanya ari ngombwa ko tugomba kuzabigeza ku banyarwanda kugira ngo bumve ibintu abantu n'imikorere ya FPR-DMI cyane cyane iyo DMI yo Kayumba yagizemo uruhare n'ubu ngubu akaba agerageza guhembera nubwo imitego mibi ishibukana nyirabo nawe bitamusize ariko cyane cyane DMI ya Kagame n'abo bantu ba Dani Munyuza bari abakada bakayumva abantu bumve ubugome bafite uko bungana bumve uburyo abantu nk'aba ngaba mu by'ukuri umuntu ageraho akibaza ati bavuye ku ihesi bavuye mu Rwanda rumeze rute kubera ko haba umuco karande w'abanyarwanda haba n'umuco w'ubumuntu ntabwo umuntu afite kategori aho ashobora kubashyira kuko abantu umunsi babyumvise bakumva uburyo Dan avuga n'ibyo ashaka kuzakora
n'uburyo agomba kuzica abantu n'uburyo n'intumbi zabo n'iki byose n'ibintu n'agahomamunwa yose tuzabishyiramo yego biteye ubwoba akantu hano ndi bushyireho mu kanya ni umusogongero tumaze iminsi twerekana ko mu by'ukuri uwahigwaga namba 1 hano kuko nyine munabashe no kumwe nta byaha mufite bibakurikirana munabasha no kugenda ni muri ahantu mudashobora kuba mwava kubera za mandadare kubera nyine ibirego by'ubwicanyi bikomeye cyane biri ku mugongo yabo wowe na Musonera wowe namba 1 cyane cyane bagomba kukwica cyane hagakurikiraho Musonera undi bakavuga ngo ni cya kindi niwe cyo ngo ntaho gishobora no kujya kiraho kiri nyine ngo ni ikimuga kiri aho ngaho kiba mu mwobo wari Dani Munyuza ubivuga ahangaha rero nanone nshyiraho akajwi gatoya k'ahantu avuga ukuntu ngo hari umushoferi nyine ngo abantu w'umudemo abantu bose ari abasirikare mu gisirikare cyo muri Rumaniya ngo bagombaga kugupangira nyine bakakugongesha ikamyo noneho imodoka nyine yamara kwikubita hirya bakaza bakakurangiza bakakwica nyine bikitwa ko ari accident yakwishe ibyo bintu byose bari babipanga nyine nagira ngo ndebe neza niba binkundira kuko ntabwo nabonye akanya ko kubishyira muri radio ariko reka ndebe ukuntu nabyumvisha abantu ku bundi buryo n'umusogongero gusa n'umuntu tumwe noneho dusoza ikiganiro bondi imbere na sinyaro uwo mutipe icyo umunyarumaniya uwo akaba ari mu nzira haza kumusinyara aho tugeze tukagenda duhamagarana akaza kudukurikira ku buryo yajya kuri sayidi umugabo ariho agakubita akayirenza umuhanda kugira ngo ategereje ko umuntu ahita anahagarara akajya kureba yasanze akirimo no kuko umuntu abirangiriye reka tuzabigarukaho ngira ngo wumvise nyine ibyo bari bagupangira icyo gihe ukuntu basanze ufite na kuka nyine uwo yabirangiza kabone n'ubwo nyine atari muri uwo mugambi mubisha mu by'ukuri ari uko bariho bamutuma ariko azi neza yuko atazakora ayo mahano ariko rero Kayumba Nyamwasa ubizi neza akaba yarashatse gushumiriza abanyarwanda bose uwo mwana uriho uvuga nyine Munyuza wagira ngo baracyakorana ubugome ni bwose wowe kandi wahigwaga banaguhigisha n'abo basirikare bahoze mu gisirikare cya FPR ni wowe wahigwaga cyane aho ngaho ariko icyo gihe bariho naguhiga mu ihuriro nagira ngo rero tugane ku musozo ufata ijambo murakoze Joseph mu by'ukuri mu gusoza ndumva nta byinshi umuntu yakongeraho byaba ari nko kurondogora ngira ngo ari ku bijyanye n'iyo iriya baruwa nandikiye Kagame musezeraho twazashaka undi mwanya tukayiganiraho kuko hari utundi twa detayi navuze nakwifuza kuzabwira abanyarwanda ku bijyanye n'ibintu n'ayo mahodiyo y'ibyo baduhigaga nyine muri icyo gihe twahigwaga n'izo ngabo za Kayumba kandi ubwo Dani Munyuza batumereye nabi nazo tuzagira umwanya igihe kizagera tubisangire n'abanyarwanda kugira ngo tubivanemo inyigisho naho ku bijyanye n'iriya disikuru y'iryo joro nyine ziriya opsiyo zo twabwiye inkuru yabaye impamo ibyo twavugaga ni ibyo ngibyo nyine kuvuga ko tuzatandukana nabi twatandukanye nabi tubabwira kandi ko iyo bizinesi yawe ya RNC yabaye bankrupt iby'uko yabaye bankrupt nabyo ngira ngo bigaragarira abanyarwanda muri iki gihe icyo ngomba ni ukureba nyine yuko nk'ukuntu ikiganiro wari wakise Kayumba hari ibyo ahuriraho cyane na Kagame ibyo bintu by'uko aribo bashyizeho DMI yabaye mu bwicanyi kuva ibayeho kugeza kuri aya magingo icyo bagihuriyeho methods uburyo bakoresha babuziranyeho uretse kumwe arabukoresha mu gihugu afite leta undi arabikoresha
mu gusopanya abatavuga rumwe na leta, gusopanya opposition. Murabona aho opposition igeze kwisenyuka buri munsi kandi agakoresha ako gatsiko k'abo batutsi bahoze muri DMI. ubu ngubu hari ako yibwira ngo yazanye hano mu buhunzi muri opposition, ariko ahanini Kagame akamurusha imbaraga kubera ko afite ibyaha abo bantu bo muri DMI. Abo bantu rero bakabamutega bakaza nibo basenya, bakongera bakisubirira i Kigali, ariko hari abandi bagihari bakiri inyuma. Ikindi cyo navuga nuko abantu bagomba kurushaho kuba maso, kubera ko mu by'ukuri RNC yabaye indiri y'abo bantu bo muri DMI. Utwo dutsiko tw'abatutsi twirirwa tunekera DMI, dusopanya abantu, dusopanya opposition. Abantu rero bagomba kurushaho kuba maso, kuko ingaruka zabyo ni bariya abantu benshi bagiye bagambanirwa, bamwe bagashimutwa, abandi bakicwa, abandi nyine bakaba babicira urubozo mu gihugu umuntu atazi n'aho barengeye. Ibyo bintu byose rero biradusaba yuko abantu barushaho gushishoza, ariko cyane cyane abantu bakava mu bintu bisa nk'ubugoryi, gutekereza ngo bazakurikira ngo ibintu, ngo bazakurikira umuntu kandi uwo muntu n'ubwo buryo bakoresha udashoboye Kagame unfit. Kandi Kagame kuri ibyo ngibyo arabibarusha, gukoresha ubwicanyi, gukoresha DMI. Ubu ngubu niwe ufite mini zo gukoresha bene ubwo buryo. Kandi ikindi ni uko baramutse babonye n'uburyo kugira ngo bashyireho ibindi, igikwiriye gutuma n'abantu bakanguka bakaba maso kurusha nuko none se waba waravuye muri MRND-CDR ukayiva muri MRND-CDR ukajya muri FPR-DMI, ukava muri ya Kagame, none ukava muri iyo ngiyo ukongera ukajya no mu indi version ya FPR-DMI ya Kayumba, ubwo se noneho waba udahungiye imvura mu muduha. Ibyo rero ni ibintu by'abantu bagomba kuba maso kugira ngo turusheho gukomeza gutekereza ejo hazaza. Nubwo turi mu bihe bigoye, ariko ni ngombwa yuko tugomba kurushaho kwibaza ngo igitekerezo ni ikihe, ideology ishingiye kuri icyo gitekerezo ni iyihe, ese turiyorganize dute kugira ngo imbaraga ziva muri organization ziva no muri ideology arizo zizatuma n'ibindi byose twagombye gukora kugira ngo n'ako gatsiko ka FPR-DMI kazaveho. Ibyo ntibyashoboka udafite ibyo bindi. Nicyo ngicyo Joseph nagira ngo nongere ndagushimye cyane muvandimwe Theogene. Cyari ikiganiro Kayumba na Kagame bapfana iki, aho nk'uko wakoranye na Kagame mugatandukana ku itariki ya 4 z'ukwa 4 2005, wavuze uko ibintu byari bimeze, ibyo mwapfuye, noneho na nyuma ukerekana nako tukerekana uko twari turi kumwe, uko watandukanye na Kayumba Nyamwasa ku itariki ya 23 muri uko kwa 4, kabone nubwo byabaye officiel mu mezi 3 yakurikiyeho, ariko byabaye mu by'ukuri muri iryo joro, naho mu kwezi kwa 4 tariki ya 23. Ariko rero binagaragara yuko mu by'ukuri uko gutandukana na Kayumba utari patro wawe, utari n'umuyobozi na patro wawe, byo biteye isoni, binababaje, kuko byashenye byinshi, kuko ikindi cyo byabuze ubwenge, nta bwenge bwari burimo. Tuzakomeza rero ikiganiro nshuti mwari muduteze amatwi. Akantu kamwe yego fata ijambo. Yego, hari akantu kamwe nibagiwe gushimangira. Yego, natandukanye na Kagame, ariko dutandukana nubwo yanteza ibyo bintu byo yashiraga muri ibyo bintu byitwa ngo ni inkiko, ariko narinze ntandukana na Kagame, dutandukana mu cyubahiro. I think icyo ngicyo ni ngombwa ko umuntu agomba kukivuga. Twatandukanye mu cyubahiro, na nyuma yo gutandukana nawe nzabivuga mu kindi kiganiro. Aho ngereye California hashize icyumweru agomba kuba yarageze i Kigali, bakambwira bati Udasingwa yaragiye, ariko n'umugore we yaragiye n'abana baragiye,
yaje kumpamagara mu kwezi kwa gatanu itariki 11 ngira ngo kwezi kwa gatanu tugirana ikiganiro. Ubwo wenda nzagira igihe cyo kuvuga ibyo twaganiriye muri icyo kiganiro cyane, ariko icyo nagira ngo nshimangire nuko narinze ntandukana na Kagame, ariko dutandukana mu cyubahiro, nk'ukuntu twatandukanye mu cyubahiro n'ibyo mvuga byo kurwana ubutegetsi bwe bwo kumurwanya n'ubutegetsi bwe bubi ndabikora. Uko amfata nk'umwanzi akaba yanega abantu bo kunyica, ibyo ndabyumva kubera ko ni inzira yo niyemeye. ubu ngubu nawe uramurwanya bigaragara. Uretse ko ntabwo jyewe ndimo kumuhiga ngo mwice, ntabwo iyo nzira ntabwo ari ndimo, ariko twatandukanye mu cyubahiro. Kayumba twatandukanye nabi ku buryo nta muntu mu buzima bwanjye, ndivugire no kuri iyi radiyo abantu babyumve na Kayumba byumva, nta muntu wampemukiye akampemukira nabi, agahemukira mwese bo twari kumwe, kubera ko urabyumva Yosefu, twarararikanye twese, twari nk'abantu bava indimwe, twari abantu bava indimwe. Iyo umpemukiye kuriya ugahemukira Yosefu, ugahemukira Musonera, ugahemukira Gahima, yatatiye igihango n'Agahima n'abandi bari baturi inyuma. Nta muntu mu buzima yewe nta nzigo mfite, nta nzigo kuri Kayumba mfite, ariko nagira ngo Kayumba amenye ko nta muntu wahemutse agahemuka nabi akamamukira bene kariya kageni nka Kayumba. Nizere ko nta n'undi nzongera kugira mu buzima bwanjye. Nagira ngo nshimangire icyo kintu yuko Kagame twatandukanye mu cyubahiro, Kayumba dutandukana ahemutse cyane, kandi ahemutse nk'umutindi. Ntabwo namwifuriza nabi, Imana izamwibaza. Nitumeze nkawe nk'uko nanjye Imana izambaza ibyanjye. Nicyo nagira ngo ndangirizeho Yoze. Ijoro ryiza, Imana ikurinde, Imana yakomeje kukurinda, ikomeze ikurinde muvandimwe Theogene, naho utaha. Nabyo ni ugutegereza umwaka tukagerageza kuko iyo shansi yonyine nziza kandi ikomeye, kandi uko bigaragara ni nkaho ari we usigaye nabyo niwe urebye imirimo yose niwe uri kuyikora. kubera ko cya kindi burya namusonera ariko buriya arakora, ariko ntabwo wagereranya nanone ariko sonera n'uwo mu nzu no mu nterahamwe ntabwo ari mu bazungu. cyakora urabona na cya kindi kiriya cyane kiba ndabona cya kinika burya kitagira ngo kigeze no kureba urwego mfite nta n'ubu kintu cyaza nk'aho ngaho.